sky. Electric dreams, they aim so high, with platforms shining bold and true. From Eshuli TV to YouTube view, dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Innovation. Maramutse mwiriwe abandi muraho bitewe n'igihe muturebeye, bitewe n'igihe mugiriye kuri iyi platform. Eshuli TV ni YouTube channel y'ikigo cya Eshuli Technology Limited. Tubagezaho serivisi zitandukanye, by'umwihariko tubagezaho serivisi zo gukora amateleviziyo cyangwa se kuripairinga televiziyo z'ubwoko bwose. Televiziyo yagize ikibazo turayikora kandi igasubirana ubuzima buzima kuva kuri puse nto ishoboka 17, 24 kuzamura kugeza no kuri puse 100. Tubaye ikaze rero mwe mwese mudukurikira umunsi ku munsi, by'umwihariko mwe mwamaze gukora subscribe, muraba agaciro cyane. Niyo mpamvu nawe utarayikora uraza kureba nimba uri interest cyangwa se ubona ari ngombwa uze kuyikora kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi mu masomo n'ibiganiro tugenda tubagezaho by'ikoranabuhanga muri rusange. Uyu munsi rero ntatinze tugiye gukora na televiziyo. Dufite televiziyo ngaho ya puse 75 yapfuye amatara, tugiye kujyamo mu matara tuyakore. Twabonye ko mu buryo buzima, mu buryo burambye, iyo televiziyo yapfuye amatara nubwo haba hapfuyemo make, kuko iyo amatara yestaye mu buryo bwa series, twabonye ko iyo rimwe rigize ikibazo system yose irahagarara. Hanyuma iyo yose uyasimbuje nibwo utanze garanti yizewe, nibwo televiziyo isubiranye ubuzima buzima. Iyo ukuyemo kakandi kahiye ugashyiramo akandi kashyashya ari kasigaye akaba yari yarakoze, ntabwo bihuje resistivity. Ni ukuvuga ngo irigiyemo rishyashya riba rishobora kurusha imbaraga yandi ku buryo nyine hatangira kugenda hashyamo make cyangwa se rimwe umunsi ku munsi, cyangwa se rimwe rigashyamo ku kwezi ukongera ugahambura, irindi rikazashya mu kwezi gutaha cyangwa se mu mezi 3 akurikira, ugasanga ukoze muri ako kazi. Niyo mpamvu dushishikariza umukiriya ndetse n'abatekinisiye, mu gihe televiziyo yize ikibazo cy'amatara hagashyamo make, biba byiza bashaka ubushobozi system yose ukayihindurira rimwe, cyangwa se amatara yose ukayakuramo rimwe. Nubwo hari ayo ubona acyaka, ariko nayo iyo yahinduye nibwo uba utanze igisubizo kirambye. Tugiye kubigendana rero, twagiye tubireba kuri televiziyo nyinshi zitandukanye, cyangwa se twagiye dukora na televiziyo nyinshi zitandukanye, aho twagiye duhindura amatara ya puse 55, twagiye tubereka kuri Star Time, Hisense 65, Konka. Donc televiziyo zose, ntabwo dukora brand imwe cyangwa se televiziyo z'uruganda rumwe, televiziyo zose turazikora. Ibyo rero twagiye tubibereka uburyo process step by step, tubereka ko ugomba gutegura imeza ahantu ugiye kuyikorera kugira ngo utaza guhura n'ibikudisturbinga cyangwa se n'ibikujena mu mutwe. Espace igomba kuba iteguye neza, ndetse kugira ngo na screen ibe iri safe, cyangwa se ikirahure kibe kiri safe. Ubwo twabonye ko ikirahure gifata agaciro ka 62 kuzamura bya televiziyo yose. Ni ukuvuga rero uba ugomba cleaninga imeza, kandi ukaba ufite imeza ifite espace ihagije. Nimba ari televiziyo 75, urumva ko ugomba kujya ku meza ahagije rwose, hakaba hari n'umwanya ugenda usaguka. Kugira ngo muri kubireba ahangaha hari umwanya wasagutse, ndetse n'aha hari umwanya uba wasagutse. Ni ukuvuga ngo screen ya 75 igomba kujya ku meza ahagije. Si 75 gusa, ahubwo televiziyo yose igomba gukorerwa ku meza afite isuku kandi asagura umwanya, aho uzajya ubona uko ufungura ibintu ukabishyira ku ruhande. Ikindi twabonye ko mu gihe ugiye gukora televiziyo ugomba kwiyegereza ibikoresho uri bukenere.
tournevis ukazishyira hafi, fer à souder ukazishyira hafi, pliers cyangwa se amapesa. Donc ibikoresho utekereza uri buze gukenera byose ukabishyira hafi kugira ngo utaza kuwestinga umwanya ujya kugira gute ujya kubishaka. Ikindi twabonye ko ugomba kumenya imiterere y'igikoresho ugiye gukora cyangwa se imiterere ya televiziyo yawe. Hari amakuru yibanze ugomba kubuzi kuri iyo televiziyo. Nk'urugero, ese iyi televiziyo ikoresha umuriro w'amashanyarazi AC, ese ikoresha DC kuri input, ibyo ngibyo ukabimenya. Ese nimba ari AC ikoresha D70 cyangwa ikoresha 110 cyangwa se 110 cyangwa 120 voltage AC. Ibyo ngibyo ni ibintu uba ugomba kumenya, ukamenya model number yayo kugira ngo n'andi makuru yayo yose ugomba kuba uyafite kugira ngo ibintu bigende neza. Reka rero ntabatindiye dutangire iri somo, tugendana urugendo rw'uburyo tugiye kurepara ino televiziyo. Turayihambura, ikirahure tugishyira ukwacyo, backlight projector tuzishyira ukwazo, then amatara apfuye tuyavanemo dushyiremo amatara mazima, amatara mashyashya. Urwo rugendo rero turugendane, ntimucikwe n'iri somo cyangwa se ntimucikwe n'ino video. It is helpful cyangwa se irimo ubufasha butandukanye, irimo ubumenyi bugiye butandukanye. Ntujye kure rero, tugendane muri iri somo. Ngira ngo uri kureba iyi televiziyo yitwa Elekta ni LED TV, model number yayo ni LED 75 Smart UHD T2. Ubu ibi ngibi muri modeli urumva ko aya makuru yonyine ubwayo asa nagize gute, asa nahagije. No kuvuga ngo ni ele, bishatse kuvuga ni abbreviation ya Elekta LED, iri mu bwoko bwa LED TV. Ibyo twarabigishije, twabonye ko habaho LED, hakabaho LCD, hakabaho QLED, OLED n'izindi zitandukanye. 75 no kuvuga ko ino televiziyo ari puse 75. It is a smart UHD, no kuvuga ngo ni smart. Buriya wabonaho ifitemo access kuri YouTube n'izindi networks zitandukanye. Hanyuma UHD bivuze ko ari ultra high definition, no kuvuga ko ari 4K. Hanyuma kandi ni T2, no kuvuga ngo ino televiziyo ni na digital. Ikindi power source, no kuvuga ngo iyi televiziyo ijya mu mashanyarazi ya 100 voltage to 240 voltage. No kuvuga ngo iyi televiziyo yemerewe gucomekwa kuva kuri AC y'ijana kugera kuri 240, bikoresha yaba frequency ya 50 yaba frequency ya 60. Izi frequency nazo nabasobanuriye icyo biba bivuze. Power consumption ifite watt 280. Ibi nabyo narabigishije icyo biba bisobanuye. USB DC ifite 5 voltage, DC zifite miliampere 500. Aya rero ni amakuru yibanze uba ugomba kugira gute, uba ugomba kubuza. Urumva ko aka ka etiquette konyine gakubiyeho amakuru yose y'ingenzi kuri no televiziyo. Hariho izina ryayo, hariho modeli yayo igaragaza size cyangwa inches, ikakumenyesha ko ari na smart, ikakumenyesha ko ari 4K, ikakumenyesha ingano y'umuriro winjiramo. Aha, tugiye kugendana rero urugendo rwose, ntimujye kure muri iri somo. Reka dutangire. Eshuli rises. Uburanga bw'inzu yawe si amarangi cyangwa intebe ziri muri salo. Ntiwibeshye kuko ishema n'icyubahiro cy'ibyo utunze ari televiziyo nziza kandi yakorewe ahantu heza. Ahangaha niho hazira Eshuli Technology Limited. Abangaba ni inzobere mu gukora televiziyo zapfuye bifashishije ikoranabuhanga rigezweho. Banacuruza kandi ibikoresho byose bya televiziyo, nta PS n'imwe wababurana. Ibuka kandi ko hari igihe ubuzima bukwereka amahirwe ariko si buri wese uyamenya. Batanga kandi amasomo igihe gito ibizwi nka short course, aho mu mezi 3 gusa ubuzi gutekinika televiziyo n'ibindi bikoresho byose bya elektronike. Uru ni urufunguzo rw'ahazaza hawe, aho ubuhanga buhurira n'ikoranabuhanga. Eshuli Technology Limited dukorera mu mujyi wa Kigali hafi n'ibiro by'umurenge wa Gitega. Twandikire cyangwa uduhamagare kuri
0788 78 53 99 0 cyangwa 0788 29 64 34 Eshuli Technology Limited, source of knowledge, engine of progress. Eshuli leads with a guiding hand. Eshuli rises, light to the sky. Electric dreams, they aim so high, with platforms shining bold and true. From Eshuli TV to YouTube view, dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Innovation flows like a mountain stream, turning ideas to a glowing dream. Through the earth's core, the message runs. Eshuli's light, brighter than the sun. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. With each heart we build anew towers of meaning, pure and true. The ground hums life at Eshuli's pace. Together we thrive, a united place. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Eshuli rises, light to the sky. Electric dreams, they aim so high, with platforms shining bold and true. From Eshuli TV to YouTube view, dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Innovation flows like a mountain stream, turning ideas to a glowing dream. Through the earth's core, the message runs. Eshuli's light, brighter than the sun. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. With each heart we build anew towers of meaning, pure and true. The ground hums life at Eshuli's pace. Together we thrive, a united place.
guiding hand. Eshuli rises, light to the sky. Electric dreams, they aim so high. With platforms shining bold and true. From Eshuli TV to YouTube view. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Innovation flows like a mountain stream, turning ideas to a glowing dream. Through the earth's core, the message runs. Eshuli's light, brighter than the sun. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. With each heart we build anew towers of meaning, pure and true. The ground hums life at Eshuli's pace. Together we thrive, a united place. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Eshuli rises, light to the sky. Electric dreams, they aim so high. With platforms shining bold and true. From Eshuli TV to YouTube view. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Innovation flows like a mountain stream, turning ideas to a glowing dream. Through the earth's core, the message runs. Eshuli's light, brighter than the sun. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. With each heart we build anew towers of meaning, pure and true. The ground hums life at Eshuli's pace. Together we thrive, a united place.
to the sky. Electric dreams, they aim so high, with platforms shining bold and true. From Eshuli TV to YouTube view, dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Innovation flows like a mountain stream, turning ideas to a glowing dream. Through the earth's core, the message runs. Eshuli's light, brighter than the sun. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. With each heart we build anew towers of meaning, pure and true. The ground hums life at Eshuli's pace. Together we thrive, a united place. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Eshuli rises, light to the sky. Electric dreams, they aim so high, with platforms shining bold and true. From Eshuli TV to YouTube view, dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Innovation flows like a mountain stream, turning ideas to a glowing dream. Through the earth's core, the message runs. Eshuli's light, brighter than the sun. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. With each heart we build anew towers of meaning, pure and true. The ground hums life at Eshuli's pace. Together we thrive, a united place. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand.
view. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Innovation flows like a mountain stream, turning ideas to a glowing dream. Through the earth's core, the message runs. Eshuli's light, brighter than the sun. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. With each heart we build anew towers of meaning, pure and true. The ground hums life at Eshuli's pace. Together we thrive, a united place. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Eshuli rises, light to the sky. Electric dreams, they aim so high. With platforms shining, bold and true. From Eshuli TV to YouTube view. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli's fire, igniting fame. For the sparks of Rwanda lift the land. Eshuli leads with a guiding hand. Innovation flows like a mountain stream, turning ideas to a glowing dream. Through the earth's core, the message runs. Eshuli's light, brighter than the sun. Dance to the rhythm, celebrate the name. Eshuli rises, light to the sky. Electric dreams, they aim so high. With platforms shining, bold and true. From Eshuli TV to YouTube view.